Muraho mwese, uwo masha kureba video zanjye, nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe, channel yanjye nda host care, nkaba mushishikariza ko bakora kuri subscribe, bakora share, bakora like, bakora comments, byashimisha cyane. Uyu munsi rero ndashaka twige isomo ryiza. Isomo ryiza, isomo rivuga kuki? Rivuga uburyo ushobora kwirogora, kwivura, par exemple wari amarozi. Sibyo? Bon. Ukagira gutya umuntu akakugaburira ibintu birimo amarozi agomba no kukujyana mu rupferegore umuntu ntaga guhereza ibintu ashaka kubaho ya abashaka kupfa ariko Imana ikagira gutya ikakurengera rero muwe masaha rero genda shanguhereza umuti utazajya kugura sibyo uri simple easy birasaba gusa ushakisha ibyo ndi bukubwire sibyo tuvuga urugero ugize gutya muntu aguhaye uburozi mu biryo ndavuga uburozi bw'ubutamikano uburozi wa wariye bo hanyuma bukaba bwakuteza ibibazo ukaba wanapfa sibyo bo nyuma y'iyi video nzabahereza indi video nziza cyane nayo yo kwitsirika mu buryo umuntu naguhereza ibintu bibi biroze uko byakiriye gutya ugahita utitira bikagwa hasi sibyo abarozi ndashaka kubahombya abarozi mugomba guhomba nturakara ahubwo hinduka ntabwo nkunda imirimo mufite imirimo yanyu niyo kwangiza abantu kubahombya kwica abantu ese yubishe bikumarira iki okay reka rero ntangire sibyo bo ufata hari umuti uwo muti uroroshye cyane ariko nabwo ndasaba buri muntu wese uri kunkurikirana mbere yo kujya gukora izi pratique nkubwiye banza untege amatwi twumvikanye banza untege amatwi mbere yo kujya gupratika ibyo nkubwiye banza untege amatwi sibyo nshuti yanjye nujye gukora ibya ushira mu bwawo buhanga ushobora kwivura ukanapfiramo niyo mpamvu ndi kukubwira kurikirana ibyo ngiye kukubwira ukurikirane dozi ibyo ngiye kukubwira ikintu cya mbere igihe ujye gushaka igi giri nyarwanda giri nyarwanda ushaka ushiraho ngaho nurangiza ujye gushaka igiti cyitwa umuyenzi sara umuntu utazi umuyenzi gihe ahantu ntuye nakibuze vraiment mba nagikora yo pratike ariko nakibuze nazengurutse ndakibura ntuma n'abantu barakicekera barakibura it's okay noneho abantu bose ntabwo ushobora kububiza ariko icyangombwa ni uko ngomba kuguha umuti sibyo burya iyo umuntu ababaye arwaye ntahatashakira umuti fata umuyenzi genda ahantu kiti cy'umuyenzi cyeze uruko nyumva wijya kuduti two dutoya igiti cy'umuyenzi gifite nk'igiti kingana gutya gikuze nyine gikuze mu buryo nukigeraho uzafata ibuye ukubiteho gutya ku gitsinsi cyayo nyine igiti cyayo cyo hasi kubiteho gutya hahite haza amashereka ayo mashereka uzahakikishe ko ari amashereka y'umuhondo nago nshaka ko uzafata ya mashereka y'inani iki y'igiti ki uzafata amashereka y'umweru ya ntagare ya mashereka y'umweru ngutumye umuyenzi ukuze ugira ya mashereka y'umuhondo yuko bise gutya ibuye hahita haza amashereka y'umuntu kubera iki igiti kireze kirakuze ngo uzahita ufata akayikureke ya mashereka ureke akayiko urekesha akayiko hanyuma ujyane mu rugo sibyo untega amatwi unyumve neza hanyuma rero fata rya gi ryawe rimwe riri nyarwanda rimenere mu isahani sibyo fata ya mata y'inani y'amawe y'umuyenzi utonyangirizamo imitonyi ibiri nurenze ibiri umpamagare
bofata imitonyi ibiri abari yusukama kuri wa muti wose wazanye gerageza ugushemo mu muti wawe imitonyi ibiri agatonyi kamwe imitonyi ya kabiri urekera mwiryoge ufate kakayiko gatoya kisukari kabana gatoya kame kangana gutya uyori sukari yako kayiko usukemo nurangiza uvange kubite wa mureti nibyo wavanze kubite umureti numara kunoga neza fata amavuta ushire kuziko bisanzwe ngo kwa kundi umuntu ateka umureti ushire kuziko usukemo sizajya waye nk'umureti usukemo uhindure nurangiza numara gutungana wa mureti wawe ukuremo ntushirire ntaka ngutumye ubujye kuwushiriza kumwe bateka umureti bisanzwe sibyo hanyuma ufate wa mureti ufate ushire ku isahani unega matwi fata wa mureti ushire ku isahani nago nkubwiye ngo mureti ni uwawe wenyine hoya uwo mureti umwe wikiri imwe nibyo bintu mvuze uvura abantu bane fata wa mureti usaturemo gutya inshirenye uranyumva fata agahande kimwe cya kane cy'uwo mureti abari cyurya wowe ariko nagusongera kurya umureti usanzwe uko nanjye kugeza mwaya masaha ntabwo njye ndya umureti usanzwe keretse ari uwa speciale sinumvemo ikintu kigi ni ukuvuga ngo natwe baraturungiye mu isafuriya abantu ni babi my friend umuntu araza nta nubwo umuroza nuka akaza wowe wamwizeye ubona nyine umuntu ubasha kugera iwawe ubu umwizeye ubona ko ari umuvandimwe baraza basuka mu nkono twese turarya turwaye ibi bibazo ntitwari tunazi yuko nyine abantu bashobora kuruga basukiranyamo abandi ibintu bibi mu nkono turasufa turaremba umupapa umwe muri famili waje aravuga nyamara mugiye gupfa basanga babarungiye se kurungira ni ibiki ajyana umwana umwe w'umwerezi ni wari urembye cyane bamusuzumye basanga yari amarozi natwe badusuzumye basanga nuko uwo muti niwo baje kudukorera iyo experience naho ngaho nayivanye kandi twese dukira ntabwo twongeye kandi kurwara sibyo ndi kukubonaza umuti twe twatanze amafaranga icyo gihe kugira batuvure waho ndi kuguha nta mafaranga gusabye sibyo ndi kuguhera ubuntu nkeneye gufasha ikiremwa muntu wowe muntu unyumva uri umurozi ntabwo ngukunda nabo ngukunda wicara wazire y'abandi wangiza ibyiza by'abandi ushinzwe kwangiza ubuzima bw'abandi ushinzwe kwangiza sikupendi kabisa niyo mpamvu nzashaka tumaye possible indi video ikurikiyeho ni nziza cyane kuko nzakwereka ibintu uzakora mu buryo umurozi ntabwo ikintu kumwe yenda umuntu aguhaye ikintu gutya mu ntoki wagifata gutya uzajya uhita gutya kirimo uburozi kigwe hasi hanyuma uhita umenya warunyishe ariko ntabwo ugomba kubimwereka uramubwira it's okay sawa sorry ubwo nyine birabaye nta kundi niwongere kwakira ikintu cye uhita umenya ko ari umurozi yarakwishe sibyo ntabwo nshaka ko abarozi bakomeza bica n'abantu bari ngombwa boba abarozi batari ngombwa akaba aribo basigara mu isi noneho rero dusubiye ku isomo fata wa mureti uwuce mu kane kimwe cya kane aba ari cyurya kimwe cya inshuti yanjye nimba ukunda imireti gabanya uburoho uwo mureti si uwa rwazire yenda ubabwire muzantekere indi mireti ku ruhande nzayirye ariko uwo n'uwo muti wiza kuwukiniraho yewe muntu uzakora uwo muti uzabe hafi n'umuntu umuheze kimwe cya kane bitatu bya kane ubikure mu maso ye ugende ujye nimba nta wundi murwayi ujye kubijugunya kuko icyo kimwe cya kane kizahita kimukiza direct ok noneho rero iyo bimaze kumera gutyo umuntu ukamureza kimwe cya kane cy'uwo mureti ikintu cyita kibi kigera mu nda agatangira kuribwa mu nda wa muturagenda ugatangira kurwana na bya birozi baguhaye bikarwana ako kanya ubwo rero ni ukuhita ufata agasambi ukajya ku gasasafi ya tuwarete kuko nta yindi muwayihari kuko ni ukuvuga ngo buri
muri quelques minutes ugomba kujya muri toilet kugira ngo udiare ibyabirozi byose baguhaye birangire ushobora no kuruka ako ntugire ikibazo noneho rero wewe umwe wo muti akikisha nimba yuko ufite kwanza umutobe aho hafi ya sibyo umutobe uteke ushiraho hafi kugira ngo umusubize energy sukari cyangwa nimba yenda wavuga ngo ntabona aho ndi nta mutobe nabona genda uje gushakisha nda maji afite secret afite sukari sibyo uje umugotomeza kugira ngo ntagire ntatakaze kumwe umugotomeje none wabona icyaruka akabona n'icya diara bikagenda bikamwoza munda ariko bibaye byiza cyane wamushakira umutobe mvuze ji mu mwanya waho umutobe wabuze ariko bibaye byiza wamushakira umutobe kubera iki ngubwiye umutobe umutobe uturuka ku nsina insina nayo ni umuti no kuvuga ngo uragenda ukicara hafi ya toileti munda hazakurya munda hakurye isesemi zamuke uruke udiare byose bite birangira umunsi umwe nimba wabikoze mu gitondo saa munani zijya kugera wabe mutaraga urakira burundu burundu ibintu byose baba baguhaye byose birasohoka mu nda na n'agasigisigi gasigaramo cyangwa uvuga ati ngo bijya bigaruka hoya ntabwo bigaruka utwana dutoya hoya uyu bimuhereze yenda tuvuge ni umwana umwana yenda ufite seta kuzamura senka kuzamura mbo kumanura hasi utwana dutoya wadushakira wa umuti w'umuhokoro wa undi nababwiye ukawutwika kwa kundi ukajya umurungira gake ya muki mu biryo uko ariye aragenda bikagenda biyonga biyonga umwana agakira akajya agenda byituma buhoro buhoro ariko umwana adasufiye cyane kuko uyu muti ufite imbaraga unawuriye overdose ushobora kukwica sibyo niyo mpamvu ndi kukubwira ndi nguhaye umuti ariko faire attention wehe kukabya kora ibyo nakubwiye wewe kuza kumpamagara umbaza ibintu navuze ahubwo wowe tega amatwi ibyo ndi kuvuga ni kinyarwanda upratike ibyo nakubwiye wijya gukora ibyawe ntabwo ushaka ibintu byo gukora ibyawe genda ujye gushaka irigi rimwe ushake akayiko k'isukari gatoya ujye n'ibyo gushaka n'amata y'umuyenzi umuyenzi ukuze ushireme mitonyi ibiri sibyo ibire wiho gusukamo dukeya umutonyi umwe umutonyi ibiri it's fine hanyuma uteke umureti wawe uhereze umurwayi kimwe cya kane umureti ubumeze gutya ucamo rimwe ukabiri ukamuhereza agaparati kamwe ibi bice bitatu kabijugunya hata niyagira n'ikindi kintu cyuburya sibyo noneho rero ni ukuvuga ngo iyo urangije yenda ayo masaha umunsi wose yenda uri muri struggles zo kuba uri kudiyara uri kuruka uri mu buribwe nyine uribwa no mu nda ariko nyuma y'umunsi umwe uhita ukira burundu hanyuma kuko hari abantu bamwe bambwira ngo umuhokoro ntawe babona sinzi rero niba bari bubona umuyenzi ariko uko byagenda kose umuyenzi ni Kigali imiyenzi irahari irahari muzagasya ataza hehe njya mpabona imiyenzi mbona handi na handi ubwo rero nimba urwaye byagufasha kuba wajya gushaka umuyenzi s'il te plaît shaka umuyenzi ufite amata y'umuhondo sinshaka gushaka umuyenzi w'amata y'umweru umuti nkubwira uri muri wa muyenzi ufite amata y'umuhondo sibyo hanyuma rero ukora ibyo nakubwiye hanyuma uwo munsi umwe urangiye ukomeza unywa unywa ibintu bigutera energy kugira ngo ugaruze rero ikintu kizakubaho mu buzima ntabwo uzakunda kandi umureti ntabwo uzakunda umureti ndi kubikubwira jyewe ni ibintu mpagazeho ntabwo buresi nshaho niyo ngeze iwawe ugateka umureti uranukira nkahita nigendera kagenda kubera iki ya mpumuroye ya magi nariye muri wa muti niyo ngarukaho ya mpumuro ni ukuvuga iyo utetse umureti usanzwe wa simple mpita numva bije bikankubita iyo muhumetse gutya mpita numva ari wa muti nanyweye
nkahita numva ntago meze neza mise ntangira kugira iseseme kandi yari kera nigaga primaire mwakangahe gutya mwakane primaire urumva ni kera none wari ari kintu uhita ukora uragenda ugafata uwo muti ugukura ku mureti umureti uri yenda uwo wagerageza no mureti uri nani uri special umureti wa special kubera ko urimo n'ibindi bintu n'ibirungo n'iki yenda cya kintu cy'amagigi kigenda kigabanuka ubwo rero ndumva ngo haye muti sibyo ndumva ngo haye muti mwiza undi mutukurikiyeho randevu ni filimi nani video ikurikira nziza cyane yo gukoza abarozi soni bale baze barozi benye bashajifanya bakasha ndiko renda wanapatia watu mabulozi se benye kwa napartaje ukaristi utapata haya imara yo mwijiri nshoboze gusa nshoboze impimbaraga mbahereza ibyo ngomba kubaha nkuko mbyifuza n'imana yanjye uko biri kose bizafasha benshi ku isi sibyo ndacyafite igihe cyo kubaho kireki bizafasha benshi I know ndabizi neza ko iyi misatsi mureba izahinduka imvi sibyo rero icyo gihe cyose mfite ntabwo ngomba kigupfesha ubusa oya nimba Imana ivuze ngo uzarama weho kurama ukora mabi rama ufite ibintu bifatika biri palpable ushobora kuvuga ati nanjye uyu ni umusanzu wanjye nakoze nk'ihumeka ku isi sibyo ukubaka nawe umusingi w'ubuzima ukavuga uti uyu musingi nubatse uzasigara uvuga inkuru nziza pana gukora imisingi mibi y'amarozi yo kwica abantu ese nkawe umurozi wawe urubaka imisingi yo kwica abantu urumva bazakwibukira kwa ayo marozi ninde uzakwibuka wowe uzapfa bakajya kugushimira ngo kubitamo amabuye ngo pufuye nazo no ntabwo ari byiza hinduka wihanurekera aho ngaho kuko umuntu wese urashije kubona mu video yanjye ntabwo uzabasha kumuroga wowe ntuzamubasha niyo gahunda afite keretse umuntu utazabasha kubona mu video yanjye ariko uzayabona ntabwo uzamubasha nzagerageza byinshi mfite proje nyinshi mfite amavideo menshi yanyu mwebwe abarozi nzabangiza mu mwanya nyiriho kandi ntimuzashobora izi imisatsi yose izahinduka umweru mfite isezerano n'imana yanjye izahinduka umweru nanjye ubwanjye narabyiboneye nzaba umukecuru cyane nzahinduka umukecuru iyi misatsi y'umukara yose izahinduka imvi Ruyenzi rero urumva abarozi mufite ibibazo tekereza iyo myaka yose nzaba ndiho ndi kubasenyagura ntimuzanshobora I know ntimuzanshobora n'imana yanjye yarabimbwiye ko ntabwo muzanshobora sibyo rero gahunda ihari niyo kubasenya mugeuke musenge mureke kwica abantu mureke kwangiza abantu bitabaye ibyo imyaka afite nzasiga nanditse ibitabo byo kuwangiza gusa mu buryo nubwo nzaba ku gakecuru katakibona okay ariko mu gihe nk'iki ngiki nari mfite imbaraga hari ubutumwa nasize ku isi buzakomeza gufasha n'abandi bana bo hasi niyo mpamvu nahisemo gukoresha yenda YouTube kugira ngo isevinge inkuru nziza wakoze rero wowe mubishije video yanjye randevu ku yindi video